Ijya kumurema yari yarayimurota ijya kumurema yamutatsi mutanaga ijya kumurema yamutatsi Yes, reka ngusuze kana nkwifurize ibihe byiza wowe udukuye ku Simbi TV nizere yuko umeze fresh nizere yuko ibintu bimeze neza ahuri hatandukanye ikaze ku Simbi TV biju reka kwikoraho nangira ngo sound igende neza ariko genda bona still ipfuye fungura gatoya kugira ngo ugire bigaragare neza gapi ngapi nese ngo mikoro ntikubangamiye oya ubwifashe mu neza wowe Aha, mbaye ikaze ku Simbi TV mwebwe mudukurikiye nizere ko ibintu bimeze neza nicaye kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu nongeye gukorera ikiganiro ndi kumwe na Lionel muraza kumumenya mu buryo burambuye wenda hari abasanzwe bamuzi ndi kumwe na wa mukobwa nanone witwa kombona wiriye akusize bina kugoyo umeze neza biju meze neza cyane meze fresh sana urasa neza kweri kweri urakoze ikanzu ninde wagwaye commentaire ya mbere akikubona wambaye ikanzu ni Robert uramubeshyeye cyane Robert umushoferi wawe nta kintu yakunkubwira nta kintu umushoferi wanjye se aya ko no kuri reception da eh nawe babikubwiye ahandi nago maze wowe sibyo wambwiye subize mana tubwire ukuntu waboneye ikanzu niyo ne bimeze neza se biragenda ko witonze cyane se komeze yego se ntore Lionel biragenda wageze nahanga haryari namaze ibyumweru bibiri n'igice ibyumweru bibiri n'igice hafi bitatu bigiye ku bitatu ko watinze kuza kutureba se lockdown harya maze igihe kinini cy'ibijo irangiye maze igihe kinini irangiye ngira ngo irangiye irangiye bugiye kumara icyumweru nyine ko wagira ngo bije ntabwo yari muri lockdown se waragiye bije no yari yayi kwete nari mpari ahubwo ntabwo nyine ngiye mbona abakobwa bangaba bagezweho kuri social media barigendeye basigaye bifotoza cyanje nari mpari iyo zakure nari mpari sape ntabwo ugeze ujya hanze oya ariko duherukana ugiye kugenda ntabwo ni mbere ya lockdown ni nyuma ya lockdown aho lockdown ariko wambere nagiye nyuma ya lockdown kwa mbere umbwira ngo ugiye muri Tanzania ariko se ndewe sabe nukazajya ubeshya hirya yose wasanze muturushe hirya yose Lionel ibwira abantu wenda hari abakubonye bwa mbere hari n'abasanzwe bakuzi byaba byiza ubibwiye bakamenya ngo ubundi Lionel ari kuvuga n'iyinde ni muntu ki ubwo ivuga nyine nk'intore ndi nkirane nyagahinga mu rugo mwabagize imashiro ndi ngangura gushakaje ibyuma ndi rutikanje igikomye kandi sinkinyitabara nitwa Lionel Sentore nkaba ndi umuhanzi nkorera umuziki mu gihugu cy'u Bubiligi aho ndi n'umunyarwanda uruhu ni njyewe cyane mu Bubiligi wa hehe uhakora ibiki mu Bubiligi niho ntuye umwe w'ubuzima busanzwe mbarizwa hamfet niho adresi yangiri ubwo ni hehe neza aho ubu njye ntuye mu mujyi wa Antwerp ubwo n'udukiri Lionel abamo rero tutari umuziki iyo utari kuri modinga iyo uri mu buzima busanzwe uhegahega nkatwe twese bijuwe hari ibindi ahitse ugashakiramo amafaranga ntari buvuge kubera yuko ntabwo banyishyuye abakorera neza ndabeshya nkora akazi bisanzwe nk'abandi bose nyuma y'umuziki nkora akazi gasanzwe ubundi hakaza umuziki nibwo buzima mbaye umaze igihe kingana iki mu Bubiligi mumaze imyaka irindwi ko atari mike ntabwo ari mike uteganya kuzahatura cyangwa urashaka kuzatura mu Rwanda
Deje ndahatuye kuko nahanga handi ni wacu. Oya hari ugutura hari no gucumbika. Eh hari ncumbitse urebye ndacyacumbitse ariko ntiganya kuzana. Iyi ni kigera nza rewe uburyo kimvuga tireka nigarukire. Bijou. Uramubona ko uyu muntu wicaye uvuga uruhande wicayeho mu Kinyarwanda. Uruhande wicayeho no ruhe. Na inga nyine ngo barewe. Ni bumoso ni buryo. Ni bumoso. Uriya ne yice ice bumoso ngo cyangwa ice buryo bwa. Ice bumoso. Kandi ndirele bavuga ko soni zirusha uburozi ni bigi. Rionere yice buryo cyangwa ni bumoso. Ibumoso. Eh hano se ni bumoso. Aka kaboko na ikaye. Ako. Eh? I say yice ibumoso. Ako na kahe. Akaboko kawe naka. Oya, uko twicaye gutya hanga. Aka. Aka kaboko kawe. Aka. Niko ndisha. Oya, na. Nako ndisha. Naka henye. Kugira ngo tumenye aho Lionel yicaye. Naka maso. Wanda kuvuga ko ni buryo. Eh, niwe yicaye. Hehe. Yicaye iburyo. Bijou muri bamenya se bimeze gute? Nsaho. Hari ikiganiro nabonye cyari cyane. Cyari cyawe na ba mutipe w'igikara cyangwa ni nge na pole pole. Uyu mugabo rero urimo uramubona gute? Mese je kumujyanya na pole pole? Ndimo ndakubaza nti urimo uramubona gute? Ndimo ndamubona gute? Ukome mu mumubona? Oya nge ndimo ndamubona uko wange hari kuri muramureba. Ukuri kumubona. Ikindi nge ndi kumureba ndi imbere ye kandi uri buryo. Uri buryo. Uri ibumoso bwanjye. Ndi kumubona neza. Kubera iki muri kumwe rero? Abantu baraza kuvuga ati ntabwo turatangira ikiganiro. Kubera iki Bijou na Lionel bari kumwe? Turi inshuti. Kandi koko birakomeye. Lionel yaririmbye mu matorero, yabyinnye mu matorero atandukanye, ni n'umuririmbyi ku giti cye akaba no mu ngangare. Mu ngangare murakomeye. Hari indirimbo wakoze yitwa Uwangabiye. Wayiririmbiye nde? Iriya ndirimbo nayiririmbiye harimo abantu batandukanye. Harimo abantu batandukanye kandi bagaciro kuri jyewe. Abantu nagiye nyikorera. Nawe bitabujije yuko umuntu w'agaciro kuri wewe wanayimutura. Nyine ninde wayiririmbiye? Ujya kuyiririmba? Harimo papa mbyara, hakabamo mama mbyara, hakabamo papa wanjye mukuru, hakabamo n'umugabo Karugamba. Umugabo Karugamba hari abatamuzi? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Urakabyara. Bijou, wari wamwumvise w'umugabo Karugamba? Ko Lionel yatwibwiye se watwibwiye mu kivugo cyawe? Nde nta kivugo njye ndacyagishaka. Lionel wavuze ngo iki duhita twumve bya Bijou. Yavuze iki? Nyine reka tumwumve noneho duhita tukumva. Inkirane nyagahinga ndi rugomwe bagize imashiro ndi ingangura rwishakaje ibyuma. Rutikanga igikomye. Ndi rutikanga igikomye kandi si ntinyita abantu. Hanyuma Bijou? Nanjye ndi Bijou nyine. Kubera iki zabaye inshuti na Lionel? Nese gusa babaye inshuti. Kubera iki nyine wamugize inshuti? Nk'uko nawe turi inshuti. Iyo ntabwo ndi inshuti na Bijou. Nindi hano ndi umwanzi. Oya. Uri umukinnyi wa filime. Ariko tukaba n'inshuti. Ko ntabwo twakorana ikiganiro tutari inshuti sabe. Ngaho ntacyo mbwira impamvu wabaye inshuti na Lionel. Nuko ibyo akora ndabikunda. Umukunda gituma nyine w'inshuti yawe. Ibyo akora ndabikunda, nkunda gakondo. Nkunda gakondo? Akuririmbire iyihe kugira ngo tugire ibihe byiza? Imena. Twagiye. Urayikunda? Urayikunda? Yego. Ariko si uhari wayangara. Uyireba cyane. Ifite na video? Yego. Ifite na video. Ko harimo arakubaza niba uyireba ukavuga ko nyine ndayireba. Ni uko wambajije ngo urayikunda cyane. Urasetse? Nyine ndayikunda cyane. Neza kubera iki bigusekeje? Ayikuririmbira se? Yego, nayo ndirimba. Uri bwishime? Cyane. Uramufasha ariko urajya umwikiriza? Oya, kandi agiye kundirimbira. Ubu ni nkuririmbira, urumva umeze gute? Biranshimisha kwa ko mbigusabye. Ndavuga ko ari imena, nongere ndatimena, ndatirwa abahizi bamenye ko ari imena,
tuvuge ko ari imena imena y'urugamba ndatirwa bahizi tuvuge ko ari imena uyu ni rutinywa rutikura hananiranye rutikanga igikomye najya ati nyitabaro nabajije abanga kurutwa nibati ntinavogerwa mpamiriza imbabaza nkubahizi ngwa mu nka y'intajohorwa ndavuga ko ari imena nongere ndatimena ndatirwa abahizi tuvuge ko ari imena mubwire ati urakoze apana urakoze rata urumva ukanongereyemo abo kanongereyemo ni nako kabe kubera nyine urakoze ko nayo emotion yose mba abandi barabarira imbere bakagira emotion nayigize nayigize urakoze yego urasa neza cyane urakoze bivuge neza ariko arakubwiye ati urasa neza namubwiye urakoze ariko se kuri muri ayimugirira isoni kandi yatubanuye uko bimeze ibiki se bimeze rero rero batubwiye kuba ko bimezera ibiki ndabona bije afite isoni wari cyo ufite isoni bije oya nasoni se ni bazi kwese nanjye ntabwo mbizi bije reka tubare igihe duhera kubera cyo ufite isoni se nasoni ufite nasoni siko usanzwe mbona ntabwo ariko cyane ko ehe Lionel umuziki wawe se mu mazina yawe harimo Sentore ndaza kukubaza nte se Sentore muhuriye he muhuriye kuki muhuriye ku izina muhuriye ku isano bimeze gute na Bijo hari uko bimeze Sentore Jire ngiye mvuze Sentore turi ba Sentore turi benshi ari Sentore tuvugaho iyi nibyo nshaka kudusobanurira nyine wowe na Sentore muhuriye kuki ngiye na Sentore yego Sentore Atanazi, Sentore Jire, Atanazi. Sentore. Sentore Atanazi ni papa wanjye mukuru ubyara mama wanjye. Sentore Jire ni mama bavukana na mama wanjye. Barakurikira. Njye narimbajije Sentore rero. Sentore Atanazi ni papa mukuru ubyara mama wanjye. N'uwo nguwo ni wavuze Sentore. Abandi muza muri nyine amashami eh iyo umuntu avuze ati Sentore shati eh bundi ni ukuvuga ngo Jire ni Jire ariko Sentore numwe niyo masamba avuga ati Sentore icyo gihe ntabwo mubaza ngo ni Jire uvuze biba byumvikana wabyinye mu matorero nawe wanyuzemo mbere y'uko utangira kuririmba ngewe ntabwo nagiye mu matorero menshi nabyinye mu ndashyikirwa itorero rya Sentore n'ubundi papa mukuru wacu nongera kubyina mu itorero ryitwa Singiza ni iry'umwana n'ubundi wa Sentore bita Claire bita Claire Biju araho ameze neza araho kabisa nongera kujya muri gakondo group ariho umuziki wanjye watangira gakondo icyo gihe waje kuyivamo cyangwa uracyayirimo ndacyayirimo ntabwo ko ntajya nkubonamo nuko hari benshi utabonamo n'ubundi utingarukiye ya bateta hari benshi utabonamo kandi twese tubarizwa muri gakondo n'ubundi mese Bijo wadutunguye ukadukubita akaririmba ko numvise ijwi ryawe ataririmbe numvise ataririmbe ngaho subiramo ka imena twumve rero oya imena kandi bayindirimbe nyine subiramo gatoya twumve harya abantu bazi yuko mufite impano yo gukina filime gusa kandi bagusanga n'izindi mpano impano yo kuririmba yo nayo ngaho wowe ririmba si ngombwa ko ntabwo uri umuprofesiyoneli twumve yesu we sundaririmbiye tabi ushaka indirimbo kuko bancishe wowe ntabwo n'akantu gato juste gato akubasha kuririmba hari indirimbo ya kayiri bwa nkunda kandi Sentore aragufasha ngeni akarayizi yo bayine zuri bizu gato cyane umunyarwanda akazi kwere reba imbere y'abantu bangana gutya bari kukureba reka nuri hari ndi bake babanga suize uwimana yahaye umana okay nguyu w'imana yahaye ubutware nguyu w'imana yahaye ubumanzi
ijya kumurema yari yaraye murota ijya kumurema yamutatsi mutanaga ijya kumurema yamutatsi ariko Lionel wa muryangi reka reka namuri kigende kuko ndayi nagari filme gusa kuririmba yabikora eh ibyo byaje ariko zwi nagari ribi kapsa wagiye wabanje nyuma yo kuva muri gakondo wahise ujya muri mungangara ingangara ni igizwe nande nande ingangara igizwe nange hamwe na Charles Uwizihiwe turi abantu babiri Uwizihiwe se ko adarutse mu Rwanda twamuburiye aheze mu Bubiligi Izihiwe nawe ari mu bikorwa bijyanye n'ubuzima bwiwe ariko arahari okay mu Rwanda waje mu muziki waje muri mu butembere nari naje nje gusura famiye ariko bitambuza no kubona nakora n'umuziki ariko icyari kinzanye no gusura umuryango kuko nari mukumbuye ariko n'akazi k'umuziki kahise gakomerezamo bijuye mwarabonanye kandi turi kumwe uvuye wenda avuga mbere ego twarabonanye byari bimeze gute se muhura bwa mbere byaranshimishije nyine byari bimeze gute hagati yanyu urumva yashize igihe utamubona byaranshimishije kumubona yakuzaniye akahe gakado ni nyinshi like kubera ko nkunda shokora niyo mvuze nyine bwa mbere rero nicyo turebe Chokora ngo zica amenyo. Eh nago ngizica amenyo. Ya metri he. Yo mai. Asanga no munsi yayibagiwe. Ese bi ya ndeto ishye. Nayibagiwe. Nukuri nayibagiwe. Ibi bintu fiance yarabize. Arabize? Nayibagiwe. Eh? Nayibagiwe. Biju wabonye inkuru ya Biju avuga ko impeta yayikuyemo ko nta n'ubundi nta bintu birebire iyo nkuru narayibonye wabyakiriye gute se uri umuntu uririmba umuco uririmba gakondo ku giti cyawe wabonye bimeze gute biriya bintu impeta arayitanga gutyo tu cyangwa akayibagirwa n'ubu ngubu uyiya mbere ayitanga byo wenda hari impamvu yari ihari abantu batavuzeho rumwe reka nkwibarize nk'umuntu uririmba gakondo hari icyo bitwaye kuba umuntu yakwambika impeta nyuma Njye mbona ntacyo bitwaye biterwa n'amahitamo ya muntu. Kumbona ntacyo bitwaye kuri we. Niba yarabashije kubyakira. Numva ntacyo bitwaye. Sibyera? Ari wowe wayimwambitse se byaba bimeze gute? Ikarangira yikuyemo. Ahubwo iratakira. Kuko bije yikuyemo arayitanga yihaye nyirayo. Ariko yayimwambitse akayisubiza burya aba hari impamvu. Kugira ngo nzamwambike impeta ayinsubize bari impamvu buriya hari ikiba kitagenda hagati yanjye nawe ubwo nayakira bitewe n'uko njye nawe tutabashije kumvikana bije wayibagiwe gutyo gusa nayibagiwe uvuye he uvuye nari ndi mu mujyi nayibagiwe mu rugo navuye mu rugo nirukanka nyita ku meza Fia, ibi nyine uko byagenze ubwo nyine dore ubwuze kumenya uko bimeze. Umu diaspora yateye. Bijou, wigize isoni? Oya nasoni mfite. Yireka kwifata gutya nyine bigaragaza agahinda. Nyine nasoni. Nyine nabibona nyine menye ko. Nesbundi. Simbizi nuko. Oya nabwoba. Ariko ngo abakobwa mu Rwanda mukunda ba diaspora. Reka tuba ari cyo tuganira none mbaza umu diaspora. Dukunda ba diaspora. Ngo umu diaspora kabisa hano hanze Cyane ari umu diaspora nge ndakundana nawe. Ubu wanga Lionel se? Ujya kuvuga abasheri tuvuze sheri shushu. Ko na Robert numva umwita shushu. Oya uvuze gukundana gute nyine bya boyfriend girlfriend. Uvuze ngo sheri shushu kandi. Oya nyine kuvuze ngo bakunda ba diaspora. Twari tubihereye ku meta. Gukundana n'umuntu akaba yaba umugabo cyangwa cye mugakora ubukwe oya ibyo ntago mpamya ko bavuga ngo nuka ngo ntago ukunda nkanje ntago ngiye kuvuga ngo nkunda despa cyangwa si mbakunda njye aho urukundo rwanjye na naho ngaho nagende ngo nuko umuntu ari mu despa cyangwa atari we ni ukuvuga ngo muri wowe ntago wigeze wumva wakunda no mu diaspora mukajya hanze nakubwiye urukundo rwanjye ntago ruhitamo ngo ibi ni despa cyangwa si diaspora iyo nkunze umuntu ndamukunda ntago nitangwa araha cyangwa ahanga
ariko muri bagenzi bawe wumva bimeze gute muri bagenzi bawe hano mu Rwanda Sabine nago njya nkunda kwinjira mu buzima bw'abantu uyu ko byumva nyine ariko abenshi bakunda kujya kuba hanze so twero nk'abakoga twumva ko inzira yacu yo kujya kuba hanze wenda ari umugabo uri hanze kwa biterwa nano n'imyumvire y'umuntu hari umuntu ufite inzozi bangu ngiye ndashaka kuzaba hanze kandi ngiye muri ubu buryo uwo muntu yo nago najya kuvuga ngo ngiye kumucira urubanza ubwo niyo mahitamo ye abafite gusa ngiye we nago arukomeza riyo ni kubera iki abasore bo muri diaspora baza kurambagiza cyane mu Rwanda kandi yo hakurya naho haba hari abakobwa batari babi na gatoyi kubera iki ngo turafata urugero kuri wowe wo muri kumwe ubu ngubu n'uwahagana he navuga yuko kuzete navuga muri Kanombe se oya muri wacu I Kanombe oya ngiye nago mbi Kanombe oya navugaga niba niba ari wi Kanombe oya ntabwo ari wi Kanombe eh nuwe nuwe mu Rwanda ihambere ko umuntu yabwiraga barati ni umunyarwanda tujye gufata ibintu kazi tuzafata ibindi bunaka umunyarwanda kazi ari hakurya ari hano mu Rwanda hose arahagira oya tubwi nyine ndashaka numva impamvu numva impamvu abasore bo muri diaspora baza bashaka abakobwa cyane bari mu gihugu kurusha bari hanze muri mu ntara ya gatandatu impamvu abasore babikora nuko burya kandi nawe uri mu diaspora nyine ngiye iwacu reka tugira abakobwa beza nahari ya muntara ya gatandatu ntabwo ari beza kurusha iwacu ariko nyine hari abanyarwandakazi baba bariyo hari abanyarwandakazi baba bariyo ariko burya bijya bigorana cyane burya niho handi bavuga ngo nta muhanuzi waba iyo umuntu ari hariya waramenyereye ariko iyo uje hano usa nk'uje mu bintu bitandukanye n'ibyo uhoramo urumva niyo mpamvu rero uko yamfata tubana inaha ngaha siko yamfata tubana iriya biba bitandukanye njya numva bavuga ngo abakobwa baba muri diaspora ngo abenshi ngo baba barafashe umuco wo mu bazungu kuburyo ibingibi abagabo babivugisha ngo urumva ngo ibiryo by'umugore ngo barumva ngo ngiye ibiryo by'umukozi sinabirya ngo birana hari ntago biba ugomba kubyitekera bije arasetsa arumva wayamagaye shangashakira ari yako ufata imico y'abazungu ari yavuze ko nta muntu wagutekera njye mu gikoni cyitekera buri kimwe cyose uri imenye ariko inaha ngaha nk'uwasanga biju aha aba yicara akabwira umukozi gira gutya furira ndekera njya gutya na gutya ariko hariya ndi umuntu arabyimenyera byose ukamenya ko umwenda ufuze ukawutera ipasi ukinjira mu gikoni ugahanagura urukweto ukagenda bijuru aho siho heza kuri wowe ra kubera ukuntu mbona utagira umwanya sinzi niba umugabo wawe uzajya umubonera ayagiye cyane bijuru urarinda uvuga ngo nta mwanya mbonera umuntu dukundana none sibivuge abantu dukundanira bazi ko nababuriye umwanya hari umuntu twakundiye kukubwira ati biju yamburiye umwanya ushaka amafaranga cyane ntabwo njye huya ndaboneka ariko ntabwo buri munsi waba uri kumwe n'umuntu mukundana kuko tugira no gushaka ubuzima n'uyu washaka umugabo igihe cy'urukundo kirajya hari icyo mu rugo n'igihe cyo gushaka amafaranga ese biju ni iki gitesha umutwe mu rukundo ni iki gituma umuntu nyine njye rero reka mugani wa baroki bakavuga bati ntabwo oya njye wuzi biterwa n'ukuntu umuntu ameze akenshi kireke utazi kwakira ibintu nibwo nyine ubabara cyane ariko njye mu buzima bwanjye njye mbayeho kwihangana nta kintu na kimwe mu rukundo gishobora gutuma kinesha umutwe kuko ibintu byose njye mu buzima ndabyakira ndababara ariko nkiyakira nta kintu na kimwe mu rukundo kuko ibyo mbigendeyeho naba narakunze rimwe cyangwa kabiri ubundi nkabireka ariko njye mu buzima nakira ikintu cyose kimbayeho nshingiye kuri komantere z'ubushize baravuze ati bije ntabwo bizigera bishoboka ko abona umuntu umwe ngo bakunde kubera ntabwo mbizi ndashingira kuri komantere ntabwo mbizi uzanshakira umugabo azagushakira umugabo kandi umufite cyangwa iriya mpeta yari yagakingirizo baratubeshya ntese kandi bambwira ngo ntabwo nzashaka ubwo barashaka kuvuga ngo n'impeta impamvu nayambaye nawe yanyanze niko byagenze se ujya nayibagira ese uriyo ntera gutunguye akavuga ati turuvikuramo indi nubwo ufite fiance reka ngerageze ntabyavuze uyu muvuge nyine abivuze kandi atabivuze nyine ndavuze nti biramutse bivuze ntukazajya uvuga ibintu bitahari nyine ndavuze nti biramutse ntabibaye ntatari ibyo uteganya kuvuga ntawamenya bujya bwitwa kubera iki ubwo nabivuga
tuzamenya uko tubiganira nyine ramutse abivuze ibiganiro birebire noya tuzabiganira ramutse avuga ati reza avuze ati rero biju urumva n'undi ufite umuntu ariko nanjye ndumva iriya ni setereka bwana none hizi ubwo tuzareba abimbwiye twabiganira tukareba ako ntabyambiye nyina abikubwiye ariko ariko se kuri gutindagira ngo abimbwiye ntabyambiye mukogara abantu benshi baraza kuvuga baturumva bijo na Lionelle urabona uko nawe imara reba Lionelle oya Lionelle nago mwanga ndamukunda oya ndamukunda nyo nshaka kuvuga nyine bati ari kuri imara reba Lionelle wagira ngo harima ka ndeba akantu kiki turi inshuti rada ese Lionelle bijo wa mukundi iki ubyo mu binshuti ndavuga ubushuti uyu nawe kobera mu by'urukundo bamaze kuba mu expert umukundi uko ari nda ni ibikorwa byiwe ya nicyo ukunda cyane kuri we kuri we nkunda uburyo yactinga mu kazi kiwe sebe acting yawe ngiri hejuru cyane biju ni iyihe ndirimbo ya Lionelle ukunda byihariye nabikubwiye ko nkunda imena niyo ndirimbo ye nkunda cyane izindi ziza ziyiherekeje ese izindi wakoze ni izihe Lionelle bataza gutekereza yuko ufite wangabiye na hari wangabiye hari yari igendeye ninde ya ni umuntu wagiye ninde nyine nibyo ndimba ndabaza rega muzihanga izo ndirimbo kugira ngo tuzababaze ni umuntu aririmbaga mfite ya yakundanye na mugenzi wanjye aramubabaza arangije aragenda wowe mu buzima bigeze bakubabaza nta muntu waba atarababaye mu rukundo wigeze ubabaza ubabazwa ya narababajwe kimwe nuko nanjye arabona ababaje wababaje nka bangahe tubwira Lionelle ubwa mbere mbonye umuntu wirahira ati ngiye hari umuntu nababaje cyakoze uriwe musore wa mbere mbonye avuga ati ngiye hari umuntu nababaje uri intwari nge nta musore ndabona avuga ati nge hari umukobwa nababaye oya barahari dusinduye navuga ngo nta muntu wabaje bangahe n'iso wabazizaga iki kwa kundi gutumvikana nyine ushobora gutumvikana n'umuntu byaguturutse wowe cyangwa gutumvikana nanjye rye byaturutse ya ubwo zujyana akababaro ninde ntugiye ya kuko ari rye byaturutse wowe nyine ugomba mubabaje wowe bakubabaza se bakubabarije iki wazizi iki sayangita warizize ugushaka gusanga utaruzi gutanga care hayizize warizize eh wazize ikize byinshi byinshi cyane ntago byarondoreka se ni ibintu bide sinayo ubu ngubu nyine ni nk'ibi cyari by'abajama baba bakora batazi uko bashaka kubizira mu rukundo mfite no kuzahazira kuba ntegeranye na bijugurya kakaba karaba aya niyo mpamvu se witonze ho murabije batuzi neza ko afite fiance we nyine mfite kubi urabona nkuko ngo kandi fiance wanjye bahanze afite fiance w'abahanze aba muri Canada kuko afite fiance nabyo afite kuzabizera afite fiance bahanze muri Canada Canada ndi nizo nyikubwira wambwiye yari mutse se nakubwiye ko abahanze warahambwiye rero ndahavuga muri Canada amukiye gihugu abahanze nyine niba ritari Canada kuri ndi abahanze nyine tuzahamenya ako abahanze ni muri Canada rata Canada n'umuntu yarigendeye indi yarigendeye haguru kugende kandi nanda yikunda this aririmba ngo iki haguru kugende ndirimbo bije akunda yose tuyiririmba haguru kugende usanga ukunda turuvuye mu batangana usanze intore gusa wa muyaguvi wanyu wazanye impumuro yawe numva ujunsanga maguruka n'ingabo y'urukundo nicumuri nesha umwahanzi mwegukanye babireba mwambitse ikamba maso y'urubogobogo haguru kugende usanga ukunda dore uvuye mu batangana ye usanze intore gusa bijo kuri kundirimba
Yukuri inshuti yanjye niko wambwiye ndi inshuti yawe kandi umuntu ukunda umuhoza ku mutima. Hari izindi utavuze n'izindi n'izindi. YouTube channel yawe yitwa? Yitwa Lionel. Bazirebe hazi. Sikugivuga ngo bazirebe hazi. Ntabwo yambwiye Lionel, uraze genda avuga. Lionel ntabwo yaje gukora publicity. Lionel ntabwo yambwiye ngo genda bivuze. Ndabivuze ngewe bazirebe hasi. Ndabivuze ngewe. Reka tujye kuri iyi ngingo noneho ya ntabwo. Ngiye ubukwe nzabukora rega sabe ngiye njambwira abantu. Hari ibintu bya ntagikwe. Reka mbivuge ejo ndanabivuze. Biriya ni blaga abantu babatera. Cyakoze umuntu wenda ubivuze nyahunda kukoresha teme ivuga ngo hari igihe umuntu atabafite master plan y'ubuzima. Ariko twege mu buzima tubamo twifuza kuzagira umuryango. Umuntu muzima wese yifuza kugira umuryango. Ntabwo rero navuga ko njye ntagikwe nzakora kuko nifuza umuryango. So kandi shaho uzabereye mwikanzu y'ubukwe. Gahunda mfite niyo kwagura umuziki wanjye mu buryo burebure. Atari hano mu Rwanda cyangwa aho ndi hariya. N'ibindi bihugu bikatumenya bikamenya umuco wacu. Bikamenya gakondo yacu. Ko mbivugaho cyane maje kubivugaho cyane kuko ibindi bihugu byaguye umuziki wabo wa gakondo kurusha uko twagakoze umuziki w'abandi. Ese umuziki wo ukomora kuri nde? Kuri papa wanjye. Kuri Sentore. Kuri Sentore. Wigeze ugiriye cyo kuganira nawe? Yana twarabanye. Ngiye ntago niho twabaye twese abuzukuru. Twese twabaye kwa papa. Mu nama yabagiraga nk'urubyiruko yigishaga no kubyina muri rusange. Inama we yavuze cyangwa agira inama yaba wowe Daniel yaba Jire nzi neza ko ari urwo mwabagamo. Niki yakundaga kubabwira nk'abana? Kino yakundaga kutubwira tuzagira umutima ukunda tube intore dukunda umuco ntituzatatire umuco wacu. Niyo mpamvu wabonye kugira twebwe tuzajye ku ruhande biragora. Bije ngo nawe ngo rero muri uriya muryango. Ego. Upfana iki na Sentore wowe? Ni sogokuru. Kubiseka. Si sogokuru kubiseka. Ni sogokuru. Abyara nde? Cyanzaguhamagara nkajya kuba n'ibyakuze. Ntabwo ari ibyakora gusa ni sogokuru. Ariko wambwiye ko ukunda amasamba byihariye. Umukundira iki? Yego. Nyine nakubwiye ko muri rusange ngiye nkunda gakondo. Uvuga ngo nkunda amasamba. Ngiye nkunda gakondo muri rusange. Muri rusange. Ni nde muhanzi ukunda mu Rwanda byihariye? Waririmba nyine uwo muziki ukunda wa gakondo. Wa gakondo? Shase bose uko mbakunda. Ariko cyane nkunda Lionel. Mbasa ngo cyane nkundo yo. Ntabwo mbuze uyu mbuze Lionel. Ni ukuri ndagukunda. Umukundiye. Uri kongeraho ntabyo navuze. Umbajije umwanzi nkunda. Wanyine ukuntu nkunda Lionel. Nyine nkunda Lionel. Ni iki cyatumye umukunda nyine mu banyamiziki bose? Ntabwo ari bose. Bangarukiye bavuze inanga ukabakuramo. Uyu nguyu akaza imbere. Oya bose ndabakunda ariko impamvu nkunda Lionel ni uko hari indirimbo nyine akora yakoze nkunda nyine cyane. Yego n'abandi ndabakunda. Okay. Tugana ku musozo biju. Message ku bantu basanzwe bagukunda. Ni iyi. Icyo nababwira ni uko najye mbakunda. Ikindi usubize ko nkunda kuvuga. Bajye ku YouTube channel ya Lionel bagende bakore subscribe. Ari kuri manager waretse akaza kubyivagira. Oya kandi se umuze umusabye abafana banje nibo ndi kubwira.
bagende bajye kuri channel ya Lionel Senor. Ako nabaye manager. Nago ndi manager. Bagende ajye kuri YouTube channel ya Lionel Senor bakure subscribe ya bakurikirana ibihangano byiwe kandi nange nkomeza mbasabira umugisha. Cyane cyane bande. Cyane cyane abakunzi banje n'abantu bakunda bakunda bamenye bagakunda na gakondo. Kandi koko bamenye nawe yari yaririmbye gakondo n'umubyinnyi. Nange narabyinye. Wabyinye hehe? Yampahe. Ibyo nacyo ni ikindi kiganiro. Ngira ntacyo. Narabyinye. Hehe nyine nicyo natwe. Nzagaruka nje kubivuga. Sabe ibyo tubyihorere. Nzagaruka nje kubivuga. Narabyinye yego narabyinye. Abanzi mbyina bandike muri hasi comment zirakenewe. Tega amaboko turebe gusa ndahita ntega amaboko se singamo kuntu yategaze tega amaboko yonera leta tubwira ko wagiye kandi yateze oya nawe utize ubwoko nago uteza amaboko tega amaboko yonera leta tubwira ko bimeze namukubite amaboko mu maso oya tega ukira cyane eh oya nago nago tina nje narabyinye na some brag narabyinye okay ariko byana kubera kubyina rero ubu se rero narabyinye wa eh namukurikira na barabizi tubikore tugende twagiye tugende oya nago tugende sheri tugende oya eh iri yore no mubyinyi bacya nabyine wenyine ndavuza ingoma reka dusoze Lionel urashaka kubwira abantu iki mbere yuko dusoze ikintu nababwira nuko bakunda umuco wabo ishyigikire gakondo kandi natwe turabakunda tubikora kubera mwebwe yageze kutwagura natwe mu bundi buryo bakurikirana ibihangano byacu bakurikirana kandi na Sabe ukoresha ibihangano byiza cyane ibiganiro ese sheri gute avuga ko ubwo kohereza subscribe ariko se manager yabivuze mukore subscribe kuri YouTube yanjye Lionel Sentore bisu bisu ni we manager nge nge jambo rya ndivuga nese kuri mwana mwibutse yibagiwe ndamufana nyine Lionel ikibazo cyanyuma ni cy'ubuzima bwakwigishije ubuzima bwigishije ibintu byinshi cyane icyo bwakwigishije kimwe wasangiza abantu cyo nase cy'ubuzima bwanyigishije bwanyije kubana neza kubahutira se kumva yuko ufite kumva yuko utazigera ubura ibyo ufite kandi ntagahora gahanze ibintu birashira ariko abantu ntibashira abantu ntibashira ugomba kumenya kubana muri byinshi ufite muri bicyo ufite ariko ukamenya kubana nicyo kintu cya mbere nibwo buzima bwa mbere uzagira imyaka yawe yose kumva ubayeho neza utazi kubana nta nagi ufite bijo mwungane se we bwakwigishije kwihangana wihangana iki bigashoboka ibintu byose muri iyi si no kwihangana ngewe mpura nabyo icyo ariko kwihanganira Eganye banifuza ko muduha amasomo nanone. Yewe impamvu uko kwihanganira iki? Nge buri munsi mora nihanganye kuko mu buzima ibintu duhura nabyo byose ntago biba biri perfect. Hari ibintu duhura nabyo mu buzima ubona ko icyo kintu utakihanganiye wanasara. So ngi ikintu cya mbere mu buzima bwanyigije no kwihangana. Kuko tunyira mu buzima bwinshi bubi cyangwa ubwo twahuye nabwo iyo umuntu ataza kuba yarihanganye yakabaye yarakoze bitari ngombwa. So kuko kutihangana burya bituma umuntu akora ibintu atateganyije. So ndiye ubuzima impamvu nkunda kuvuga ngo bwanyigije kwihangana nuko hari ubuzima nahuye nabwo. Iyo naza kwihangana mba narakoze ibintu bindi bitandukanye. Reka nshimire Lionel Sentore, nshimire Bijou wamuherekeje tugakorana iki kiganiro. Murabona ukuntu ntamureba ko yabishimishije. Mbese murebe nabi. Nize kushaka kumureba nabi. Murebe kwa kundi. Eh gutyo sha. Kwa Nelson. Cyakoze bijuje uzo uzi kwa Nelson umuntu. Onge Nelson. Eh, sawa dai. Bijuje wakoze cyane? Nakoze. Lionel wakoze cyane? Nawe wakoze cyane sote. Merci. Eh.